Gahunda ni gahunda ubwo ngubonje ndumva nagenda nico najya nkubwira nta kibazo kabisa urakoze cyane ewa urakoze uri inshuti nziza kabisa Abdalla ewa nange kukubwira ngo tuzane mbe ntwoza none ukogereze bana mbe ntwoza nakize ah iki kare bya komekera sinajaga mbyoza None wabonaga ari imbe wazaza ubyoza ko muri Kigali umuntu asigaye ahagera akita ku bintu byiwe. So umuvana ubona ubu tuzabona imikorera. Aya imikorere tuzayibona nyagasane n'ubizi reka tutegereze. Imana kabisa uzabona akazi. Yewe we bavandi nta muzi ibintu bibaye burya cya gihe naturukaga hano ngiye gufungura yacu uti nungu utarigera muri Kigali ndayibona yarishije kundangira akazi akazi nyine hoyose akazi ubu ngubu tuvugana ejo saa yine ngomba kuba nahageze ubu ndazinduka mu gitondo nitegure saa tatu na mirongo itatu mbe namugezeho ajyane kwa bosi ugomba kujyayo ukareba ku kazi kubera cyane rwose ubu ngiye kureba ya madokima genda urebe ahubwo mu gitondo uzinduke ubu si muravuga imana ntabwo idusubije niko uko ngiye kugenda nyarebe ndebe ukuru genda yarebe mu gitondo uzinduke cyane rwose ewe we Safi na fe. Wabona wana. Yano. Wewe ni chombo. Wewe. Wewe ni hili ya gato ya tu.
Aradepoza mbona n'umukozi mwiza afite CV nziza nta kibazo turamwakira ko nanze ko ya gahunda ishobora kubita gikunze kwa hantu ubungu usanga gahunda ari kumwagenda bazica so ariko mihangane za tuzamuhamagara zamuhamagara ndi post shaka kuboneka mu minsi iri imbere tuzareba sawa okay na kibazo noneho kureka tufate nambaze naza Ni azabone kundi mwanyu n'umuntu kazaje. Of course, oyifata nambaze ugende uzishira ari bazandike kuri reception sa. Naam. Nzamukurikirana mbikurikirana umunsi kuwundi kuburyo sinzamuburira. Okay, sawa assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa barakatuh. Murakoze. Ni ibibazo. Ibibazo se hano bakubwiye ko hano ari muri paradizo utazagira ibibazo. Ndabizi sinaga ari paradizo ariko rifite ibibazo mbabarira. Niko cyakeke kugabanya uti ku bwawe. Ibyanyu turabizi. Wabona wirwo ujya kwiba mu mabarabara he hano hirya n'uso barakumenya. Ibyanyu mwige ndabyigaho. Wowe byanyu ndabyigaho ndabona imico mibi yanyu sinyita. Wambabariye. Eke. Wambabariye. Tanya kuzana n'umutwe ubyibyo. Aha nakubwiye karo atuma duserera. Keteka funga. Ngo urinyira amazi ariko turasubira. Wowe nyangara gato. Ahubwo mwege muzabona. Se wagiye ugabanya imikino. Iki ngiki cyo. Narigenda. Rwose. Keke zanyu cyo burundu. Nazengereje be nshariki ibi binyacyazo. Ha. Nibitankuramo iyo kosa sinzi. Nesimana urabona bimeze bite mu mujyi wa Kigali? Genza bite se wowe? Tuza utubwire kugendekeye bite? Hatari ntabwo ibintu ari saba cyane. Mbere uko ujya kwaka akazi byagenze gute? Akazi nagiye kugasaba. Ngezeyo nsanga bagahaye undi. Tubwire. Wamumenye wo bagahaye? Oya. Nawe namenye. Kusubwa ku kazi, kikaba ari ka kanini nasinyemo kontra.
Ese ni hamwe twahuriye turuka? Eh hariye. Ko biri kosa ariko bansinyishije mu konta. Urabyumva bya bindi by'ubuvandimwe. Ko mwahuye mwahuriye kuri iki gipangu ukabona ko ariho arimo ava ajya kubera icyo utamubwiye. Aho nabimenye rwose nta. Urumva bya bindi by'ubuvandimwe. Ubusa gute njye mbona akazi umuvandimwe nita ngo ni mukuru wanjye akajya kujya urumva bibyumvikana toze mutoze mutoze hoya nabwo ubusa se gute hoye mutoze mwumvikana oh njye mbona akazi njye mbonye akazi kuri telefone hano turabavandimwe turabavandimwe mutoze none ubuse ejo nago nabivugaga ari kumva Ako kazi ukabura kandi ugasanga uyu ngwe ariwe bakageneye ubwo rero niyo mpamvu tugomba kugira iki tugomba gutuza n'abavandimwe ubwo tukareba uburyo tugomba kugira iki kubikemura okay ubwo nta kibazo nakundi ubwo nje ndumva nameze neza kabisa nibyo kujya nje nzagejo nta kibazo ngende kwibyamira tu cuye hangane kabisa muvandi ninjero ry'Imana mutoze mutoze nyagasani azabijyamo neza tuze I'm not going to be able to do it.